Reka tubasuhuze mwese mukurikira ibiganiro bya televiziyo ya Real Talk Channel jyewe nitwa Etienne Gatanazi. Uyu munsi turi kumwe na Bwana Jean Lambert Gatare ni umunyamakuru umaze igihe muri uyu mwuga w'itangazamakuru. Uyu munsi akaba agiye kutuganiriza byinshi bitandukanye birebana n'umwuga w'itangazamakuru mu Rwanda, ariko twerekeza ku bwisanzure bwaryo ariko cyane cyane n'ubunyamwuga. Ibyo byose yabiciyemo tubibutse ko yakoreye Radio Mpuzamahanga y'Abongereza BBC mu Gifaransa, akorera Radio Rwanda mu gihe ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru cyitwaga Orinfo, yakoreye Radio Isango Star aranayiyobora ubu ngubu, ayoboye ikinyamakuru Rushyashya. Afite n'ibindi byinshi wenda yakoze jyewe ntavuze ubwo nababwiraga nyine ibyo yakoze, agiye kubitwibwirira hanyuma tubone dukomeze tuganire na Jean Lambert Gatare. Jean Lambert, turagushimiye kwemera ikiganiro na Real Talk. Ya, nanjye ni icyubahiro gikomeye kuba ngiye kuganira n'icano nabonye ikunzwe n'abantu benshi. Murakoze cyane. Jean Lambert, ibintu mvuze byawe ari byo ukuntu ndondo ibitangazamakuru mwakoranye, hari byo nzi twakoranye ariko hashobora kuba hari ibindi mwakoranye ndatutazi. Nibyo nka 90% nibyo, gusa hari ibigo bimwe na bimwe nagiye nkorera nanone ariko akazi k'itangazamakuru nk'icyahoze kitwa Osir ubu ngubu ni Nayeb, nk'icyahoze kitwa Electrogaz ubu ni Reg, nka ministeri yahoze yitwa Minitraso, aho hose nari abo bitaga batashe de presse, ariko urumva ni ibintu bifitanye isano n'itangazamakuru n'ubundi. Ikindi kandi nuko na BBC nibyo nayikoreye nka koresponda muri BBC Afrique mu Gifaransa, ariko nanakoreye gahuza miryango mu Kinyarwanda. Ya, urebye mu byukuri nibyo ngibyo. Yego. Jean Lambert, waciye mu bitangazamakuru navuga bifite imirongo ngenderwaho ikomeye. Hariya hari igihe abantu bibaza bakavuga ngo umurongo ngenderwaho wa BBC, umurongo ngenderwaho radio mpuzamahanga y'Abadage wa VOA, radio y'Abanyamerika n'ibindi bitangazamakuru nk'ibyo mpuzamahanga, bakavuga ngo biba bikomeye ngo bifite umurongo ngenderwaho ngo utandukanya n'uko umunyamakuru yabakorera hano mu Rwanda, bityo bikavaho bavuga ngo umunyamakuru arakomeye. Izina ry'itangazamakuru niryo rituma umunyamakuru akomera? Ntabwo mbihamya, ntabwo mbyemera ntyo. Nubwo ubundi umunyamakuru mwiza koko ari uwikonforma cyangwa se ari uzi kujyana na linye editorial, editorial line y'igitangazamakuru akorera, ariko nanatekereza yuko na personalite cyangwa se imiterere y'umuntu ku giti cye nayo ifite uko imuguidinga cyangwa se imufasha kugira ngo agere ku bunyamakuru. Kuko n'ubundi ibyo bitangazamakuru bikumenya warabaye umunyamakuru deja, ntabwo aribyo bikwigisha ku umunyamakuru. Kenshi na kenshi rero usanga hari igihe twebwe ibyo dukora biyoborwa na kamere yacu kurusha ndetse rimwe na rimwe n'umurongo ngenderwaho w'ibyo bitangazamakuru. Well, birashoboka ari ibinyamakuru bitangazamakuru bimwe na bimwe bigira umubare ukoresha iryo jambo bigira headline byo bisa nkaho bifite umurongo rimwe na rimwe ukarishye, iyo ubonye rero bitajyanye n'imyemerere yawe, iyo ubonye bitajyanye na reality w'ubona uri kuri tere ubivamo. Niyo mpamvu mvuga yuko kenshi na kenshi tujyanajyanwa cyane cyane n'imiterere yacu kurusha ibindi byose. Umunyamakuru tuvuge ukora muri murongo w'igitangazamakuru bamusaba ko buri gihe avuga politike, buri gihe avuga ibitagenda neza mu butegetsi bw'igihugu runaka, umugereranyije n'umunyamakuru yenda wirebera inkuru z'abaturage. Abantu bakaba bavuga bati uriya munyamakuru, abenshi niko dukunze kubyumva ngo uriya munyamakuru arakomeye, kubera ko yigeze kubaza Perezida Kagame, yigeze kubaza Perezida Bush, mu gihe undi we yirebera ati yenda muri Iraq intambara irangiye ubuzima bw'abaturage buba bumeze bute. Ibyo bintu mwe mubigereranya bite umute iyo mujya kuvuga ngo umunyamakuru arakomeye? Ngewe kugira ngo ubone umunyamakuru ukomeye ni ntuza nyinshi, ni ibintu byinshi wagenderaho, ariko ngewe mbona umunyamakuru mwiza ari ucukumbura whatever inkuru ashaka gukora. Niba ari muri politiki koko akaba ari inkuru icukumbuye, niba ari mu buhinzi akaba ari we koze inkuru koko nziza mu buhinzi, niba ari umunyamakuru wa sport
akaba ari umunyamakuru wa sport koko wacukumbuye wamenye icyo abamwumva cyangwa se abasoma ibyo yandika bakeneye. Njyewe ntabwo navuga ku munyamakuru akomera bitewe n'igisata runaka akunda kwibandaho. Njyewe ahubwo ndebera umunyamakuru ubunyamwuga bwe mburebera mu bucukumbuzi yakoraga. Kuko ntabwo uri buze kunyemeza yuko umunyamakuru wa politiki ari mwiza kurusha kanaka wa sport, yenda n'urugero. Kubera ko uriya wa sport yaracukumbuye yafashe igihugu cyo gutera imbere muri football cyangwa muri volleyball. Uwo ni umunyamakuru mwiza kuri njyewe. Uriya ni umunyamakuru mwiza kubera ko yaragiye aracukumbura yerekana uburyo abantu bashobora kwirinda COVID-19 kandi abantu baragenda babyumva. Okay, uriya ni umunyamakuru mwiza kuko yatinyutse kuza president wa Republika ikibazo yenda abaturage bibaza buri munsi kandi kibonerwa igisubizo. Kuri njyewe rero ntago njye nkunda no kwibwira abanyamakuru tuganira. Hari umunyamakuru wibwira yuko kugira ngo umunyamakuru mwiza aruko wabaye byacitse, aruko wabaye sensitive, aruko wateje polemike mu gihugu, kuri njye ntabwo ari ibyo ngibyo. Umunyamakuru mwiza inkuru yariyo yose, se inkuru twavuga abantu bakunze gukerensa ni inkuru z'imikino. Ariko ngenza abanyamakuru babaye beza cyane, ubuse Karinda ntitumuvuga ntitumwigireho buri munsi buri munsi. Nawe nanjye ndimo. Yes, nanjye ndimo namwigiyeho byinshi cyane. Ntabwo yakoraga inkuru neseseroma z'amashyaka ya politike. Ntabwo nzi niba yarigeze naganira na Perezida wa Repubulika nibura umunsi umwe. No, ariko akazi keza k'indashyikirwa akoze muri sport katumye abo uwo ari we uyu munsi turacyamuvuga nyuma y'imyaka 40 ingahe yitahiye yipfiriye. So kuri njyewe rero waba uri umunyamakuru w'ubuhinzi, waba uri umunyamakuru w'ubuzima, waba uri umunyamakuru wa politiki, waba uri umunyamakuru ibyo washaka byose, njyewe ndebera mu bunyabwuga wakoresheje, mu bucukumbuzi wakoze, no kumara inyota abakumva cyangwa se abagukurikira kuri televiziyo cyangwa mu kinyamakuru cyawe. Nge nange nk'ubu mpagaze hamaze gukorera ibitangazamakuru bigera nko kuri bitandatu. Jean Lambert nawe ibyo wakoreye ni byinshi. Uwo murongo wagiye ucamo, waciye muri RM4, uca muri BBC, uca mu Isango, ujya muri Rushyashya. Ibyo bintu bigenda bite kugira ngo yenda nange nfite uko nabisubiza kwanjye, ariko bigenda bite kugira ngo umuntu abashe kumenya ngo uyu murongo ngenderwa w'igitangazamakuru umeze utya, uriya ntabwo umeze utya, ku buryo udashobora kugera muri tuvuga ubwo ni RBA ubu ngubu ngo ugere utangire gukora ibintu nk'uko BBC bikora. Bigenda bite? Ni personalite ni iki? Ni personalite, ni maturite, ni ukumenya nyine kujyana n'ibihe. Well, nk'ibyo ngibyo yavugaga koko rimwe na rimwe bishobora no kugorana kugira ngo uve kuri gahuza miryango ako kanya uhita ugaruka muri redaction ya radio y'igihugu. Ni ibintu bibiri mu by'ukuri tubwigizanyije kuri bitandukanye. Ariko gatanazi turaziranye, ntabwo nzi ko hari aho nigeze nyura ngo bangaye ngo wenda aha nari umuhanga none aha nabaye umuswa. None nashoboye kubyitwaramo neza kubera iki? Ariko abadukurikiye bambabare ntabwo ari kwitaka, ariko nuko nzi yuko nashoboye gutanga ibyo nari mfite byose. Nshobora kumenya l'éditorial ya gahuza miryango ni yingi, nubwo hari byinshi tutemeranywagaho ubanza ari niyo mpamvu twatandukanye. Ariko namenye nango noneho na radio y'igihugu dore uko ikora, dore ibyo abaturage bakeneye, ni ibingibi. Umunyamakuru mwiza rero nuzi kujyana na context arimo, nuzi kumenya sosiyete akorera, nuzi kumenya ngo iki gitangazamakuru harya cyashyiriweho gucuruza. Ubugatare wo ku Isango Star araza gutandukana na Gatare wo kuri radio y'igihugu kubera ko hano turacuruza, sibyo? Nayo iracuruza, njya numva bikunda no gutera polemike. Ariko hari ikintu nshaka uvuze gikomeye. Kuba umuntu adashobora kumvikana, umunyamakuru ntiyumvikane n'umurongo ngenderwaho w'igitangazamakuru, akavuga ati ibintu mutuma rimwe na rimwe mvuga sibyo, simbikunda. Icyo kintu abanyamakuru hano kenshi nanjye ndimo tuzi ko niba ugize amahirwe yo gukorera igitangazamakuru mpuzamahanga, ubwo uragira imana yo kwiyongeraho amafaranga no kumenyekana ku isi. Rimwe na rimwe ukaba wanavuga ibintu wa mugana utemera. Icyo kintu kimeze gite? Ese ubona ni buri munyamakuru ushobora kuba yavuga ati ibi bintu ntabwo mbyemera ndabiritse? Ntabwo ntekereza ko ari buri wese. Again, ndaza kongera ngaruka kuri ya personalite ya buri muntu. Kuko uretse no mu itangazamakuru no mu rugo iwanyu, nubwo twubaha ababyeyi bacu, hari igihe papa ashobora kuvuga ikintu ukamubwira uti ariko ndabona ahangaha wibeshye, cyangwa ndabona twahindura tukabigenza gutya. Ibyo byose biterwa n'uburere wabonye, bigaterwa na maturite, bigaterwa n'imyaka ufite, bigaterwa n'amateka wanyuzemo. Reka ngo urugero,
umunyamakuru wo mu Rwanda atandukanye kure cyane n'umunyamakuru enda tuvuge wo muri Cambodge cyangwa se wo muri Vietnam cyangwa se wo muri Israel cyangwa kubera iki context ziratandukanye umunyamakuru w'u Rwanda ndashaka kuvuga umunyamakuru koko ushyira mu gaciro azi neza ko iki gihugu cyabayemo genocide azi neza inkuru yakora zigakomeretsa imitima y'abantu azi neza inkuru yakora zigafasha mu bumwe n'ubwiyunge azi neza inkuru yakora kabone niyo yari kuba ari inkuru koko cyangwa arimo n'ukuri akariko akavuga ati imitima y'abantu iracyoroshye cyane ni inkuru y'inkuru ndabamba komerekeje ariko wagenda wagera muri Uganda umuntu yakora inkuru abantu bakumva okay nta kibazo so ngiye ntekereza yuko sabanyamakuru benshi babikora kuko turi abantu gutakaza akazi ka BBC gutakaza akazi ka Dechevere udafite handuri buge ejo bisaba ubutwari budasanzwe ariko nanone iyo uzi kurebuka vuga uti ariko nshobora gukurikira amafaranga nk'ipoteka personalite yanjye cyangwa bikangiraho ingaruka mu buryo bwo cyangwa buriya rimwe na rimwe amafaranga avuga uti reka nyihore ariko nibura nsove izina ryanjye nsove icyubahiro cyanjye abantu bazakomeza kunyita gatanazi tuzi umunyakuri w'umuntu w'inyangamugayo w'umuntu w'umugabo aho kugira ngo njyanajyanwe n'amafaranga ariko kenshi na kenshi niyo ufite n'abayobozi beza baranakumva nge nagize ibyago byo kuri gahuza miryango harimo sensibilities zitandukanye cyane muri kiriya gisata cya gahuza miryango nabonaga bagendera cyane ku kintu cyitwa ubwoko kurusha ikindi cyo cyose mubare kubivuga gutyo ku buryo rero rimwe na rimwe nk'umunyarwanda uzi neza aho amoko yatugejeje uzi neza ukuntu ikintu kitwa abahutu n'abatutsi ari ibintu mu byukuri bidafite ipfu na ruguru bakubwira rero rimwe na rimwe gukora inkuru ahubwo iganisha ku moko rimwe na rimwe inkuru iganisha ku moko gute gata ikibazo kirebana na amoko ese barakubwiraga bati tubwira uburyo abatutsi barenganye mu gihugu tubwira uburyo abahutu barenganye byagendaga bite urugero rwo muri 2003 mu matora ntabwo bumvaga ikintu hari abantu bo mu bwoko bw'abahutu batora Perezida Kagame kubera ko bishyizemo ko ari radio gahuza igisata cyagahuza miryango yeah nge nangize ngo wenda byakorwa na BBC Afrique kuko ubona abanyamahanga cyane au contraire ubwo BBC Afrique bona ni kibazo nigeze ngirana nabo ariko ndabikubwiza ukuri ni ibintu binanditse mu ibaruwa isesa amasezerano yanjye ngo gatare abogamiye cyane ku bwoko runaka kwishyaka runaka kubera ko nanze tout simplement kwemeza yuko electorat y'abanyarwanda byanze bikunze abahutu bazatora twagira mungu byanze bikunze cyangwa se ko abatutsi byanze bikunze bazatora Kagame uwo ntabwo ari karakteri ya gatare uwo ntabwo ari ngiyewe rwose news editor wakubwiye ni umunyarwanda cyangwa ni umurundi kuko nzi ko ari bo bakoramo wakubwiye gukora inkuru gute ndimo kwirinda ku ariko bya byose nayo nabo ba zo nationalite byirizi hakora ya twapfuye cyangwa yenda nabandi bavuga ikinyarwanda twapfuye cyane cyane imitekerereze iganisha ku moko numwe muri abayozi banje ni umurundi cyangwa umunyarwanda okay dukomeze gato n'ikiganiro wenda gatare utubwire wabaye hano mu Rwanda uba no mu bindi bitangazamakuru uramutugereranye uvuga uti iki gitanga ibitangazamakuru byo hanze wenda ukabwira abanse bigira umurongo ukomeye kuruta uwo mu Rwanda ibyo bintu abantu bakunda kubyibazaho ndetse umuntu akakubwira ngiye hari abajye babimbwira bati ariko bitonde ibitangazamakuru biri gukorera bishobora kuzajya bituma uvuga nabi ibintu bimwe na bimwe icyo kintu ubwo n'abaturage basanzwe bigenda bituma umuntu niwe wimenyera akavuga ati biriya bitangazamakuru birakakaye kurusha ibyo mu gihugu dushyiriremo difference ngewe ntekereza yuko nta nubwo rimwe na rimwe yenda umuntu aba yavuga ko binakakaye hari igihe usanga ahubwo ari ni imitekerereze y'umuntu umwe cyangwa babiri muri iyo redaction cyangwa mu buyobozi bw'icyo gitangazamakuru ntago natekereza yuko igitangazamakuru nka Dechevel cyangwa BBC cyangwa nde cyabyuka ngo gifate umurongo wo gukomeretsa imitima y'abanyarwanda ahubwo ni abantu bamwe na bamwe baba bari aho ngaho wenda rimwe na rimwe bari no muri management y'ibyo bitangazamakuru icyo rero nemeranywaho n'abantu nuko koko itangazamakuru mpuzamahanga usanga rireba mu ishusho nyine mpuzamahanga mu ishusho mpuzamahanga sinzi niba ndimo kubisobanura neza bo bazi yuko uko inkuru ikorwa mu Burundi ari nako yagombye kuba ikorwa mu Rwanda na mahame mpuzamahanga mahame y'itangazamakuru ni mpuzamahanga
ntabwo ari applique ku gihugu kimwe cyangwa ariko twebwe ni nkako gukora itangazamakuru mu gihugu nk'u Rwanda ni ibintu bigoye cyane kubera ko ushobora gukora inkuru we wibwiraga yuko ari inkuru mu byukuri isanzwe imenyesha uko igihugu cyaramutse cyangwa kiriwe bigahutaza umuntu runaka kubera ya mitima nakubwikomeretse niyo mpamvu rero ujye kumva ku muntu akubwira ati ariko iriya nkuru wakoze nigeze gukora inkuru ndavuga ngo icyo gihe hari habayeho guhindura inama y'abaministre homanima ministeriel noneho ndavuga kubera ko imyanya ikomeye yari yafashwe n'ishyaka riri ku butegetsi n'umuryango wa RPF inkotanyi nkoresha imvugo ngo yikatiye itako ry'ubutware my dear abantu baramamagaye babambwira ngo wakoresheje imvugo itari yo wakashyewe ni nkaho wavuze ko FPL yikubuye ntabwo ari cyo nashaka kuvuga yuko nyine nk'ishyaka ryatsinze amatora ryafashe imyanya ikomeye kandi n'ibintu byumvikana so bivuze iki rero byarashobogaga yuko umuntu wo mu Burundi cyangwa muri Uganda abivuga ntibikire uwo byatwara ariko n'ubundi n'abantu bamwe babimbwiye nyine mu tuganira mu tubari ngo wakoresheje imvugo ikarishye ugize gute of course RPF nta nicyo byayitwaye kuko ni mvugo ikoreshwa mu Kinyarwanda bivuze rero yuko umunyamakuru ukorera mu Rwanda akora muri context iri sensible bikomeye aho rero navuga ngo bishobora gutuma aba hari giye abantu bakeka bakavuga ngo ariko ibintu gatanaza akora ibintu gatarakora ibintu ntibizamukoraho kandi wenda abashinzwe kuba bagira icyo bamukoraho bo ntacyo babirebaho nabyo birashoboka ariko ngiyewe nubaha cyane audience ntabwo nkubeshya icyo rubanda rukubwiye ndarumbwiye ngishishozaho nagera no mu rugo nkongera nkabitekerezaho bwa kabiri rimwe na rimwe naba nagisha n'inama gatanazi w'inshuti yanjye nkubwe ni we inkuru wayumvise ute ntabwo nge ngira isoni zo kwisubiraho yabambwe bati iriya nkuru wakoze washobaga gukoresha amagambo yandi cyangwa washobaga no kuyihorera kubera ko yahutaje abantu mu mitima yabo kuri ngiye wari kuboni gatare ntabwo necessary ariko na gatanazi ateye ikindi ngewe uretse kubaha nibyo abaturage bansaba nanubaha umutima nama wanjye conscience yanjye iyo itampaye amahoro ni ikibazo gikomeye cyane so nkunze rero gukora kenshi na kenshi nibyanye na conscience yanjye hanyuma rero uravuga uti itangazamakuru mu Rwanda bitewe n'ibibazo byabayeho mateka ya genocide amateka ya mbere ya genocide na nyuma hari n'ibindi bintu byinshi byabaye mu mateka y'u Rwanda ibyo bintu niba numvise neza wabavugaga ko bishobora gutuma umunyamakuru hari ibintu bimwe na bimwe yizitira akavuga ati ibi bintu nubwo bihari wenda tuvuge ni inkuru irebana n'abana yenda barokotse genocide batishoboye barimo gufatwa nabi n'urugero mfashe gutyo siko nari nateguye ikiganiro ibyo bintu umunyamakuru ashobora kubyikiza akavuga ati reka mbireke kubera ukuntu nzi igihugu giteye rwose ngewe ubunyamwuga icyo ngiye nita ubunyamwuga ni no kumenya no kujyana na context urimo gukoreramo ngewe ntabwo rwose byambuze gushima umunyamakuru wo mu Rwanda aramutse yirinze gukora inkuru runaka kubera ko azi neza yuko ishobora kugira ibyo yangiza rwose mbyemera ntyo uzajya kumva wumve mu gihugu nk'u Burundi kuvuga ngo kanaka umuhutu yashingiranwe na kanaka kazi w'umututsi kazi kuri bo ntabwo ari ikibazo ariko ukoze iyo nkuru hano mu Rwanda kuri ngewe ni amacakubiri bikumara iki naho so uvuze uti umuryango runaka wa wimye umuhungu runaka umugeni kubera ko bapfa ibintu by'amoko ntabwo kuri ngewe ntacyo byabitwaye ubwo ari ku kibazo cy'amoko waba utanze umusanzu niko mbyumva waba utanze umusanzu mu bumwe n'ubwiyunge werekana ko mu gihe tugezemo nta muntu wari ukwiye kuba akigendera ku moko yes hari noneho tujye ku myitwarire y'ibitangazamakuru twakunze kubibona cyane cyane rimwe na rimwe mu gihugu ibintu leta itishimiye idakunze niba tuvuge u Rwanda rushwanye n'u Burundi u Rwanda rushwanye na Kenya cyangwa na Uganda tukabona ibitangazamakuru niba tuvuga ibitangazamakuru byo muri Kenya bitutse u Rwanda cyangwa bibabwiye amagambo mabi bikaba ngombwa ko nibitangazamakuru cyane cyane abo byo bakunda kuvuga ngo byegamiye kuri leta ngo ku butegetsi nabyo bibaye nk'ibisubiza icyo kintu gatare mu gisubiza mu kivuga iki cyangwa ukabona ni nka initiative y'igitangazamakuru
ntawo muri Uganda cyangwa muri Kenya cyangwa i Burundi watukanye ariko umuntu akandika nk'umutwe ugira uti president w'iki gihugu iki niki mwari muzi ko burya bimeze bitya umuvugaho nk'ikintu kibi byo bintu bituruka kuki biramutse ari ibintu ukoze bigambije gutukana cyangwa se gusebanya kuri njyewe ntabwo byaba ari byiza gusa ariko bivuze neza niba se igitangazamakuru kibogamiye kuri leta nk'uko ro bivuze n'urugero nta kuntu kitari buvugire leta nyine nibyo nibisanzwe uretse ko uburyo kivugiramo uburyo ahubwo biterwa nenda ni mvugo ikoreshwa n'uburyo uyivugira n'ubundi kuvugira igihugu cyawe simbibona mu kibazo cyane cyane nkuko bivuze niba koko hari igihugu kikwishyura kiguhemba byaterwa n'umukoresha wawe njyewe mbibona mu buryo bwo kubikora bikorwa bite mu mvugo imeze ite mu magambo ameze ate mu mashusha meza ate mu mutwe y'inkuru imeze gute caption y'inkuru imeze gute aho ngo yene wende twajya niho twagira deba naho ubundi kuba ikinyamakuru cyo muri Uganda cyatuku Rwanda nawe mu gitondo kabyuka werekana yuko ibyo bavuze atari byo mu mvugo irimo ikinyabupfura simbona mikibazo twagiye tubibona bikaba nko mu bibazo by'u Burundi na Uganda bifitanye n'u Rwanda twagiye tubibona harimo ni mvugo wavuga ngo wenda irandagaye ni mvugo nyandagazi cyangwa harimo no kubura ubunyamwuga mu rwego rwo hejuru ibi bintu kubera ko hari abanyamakuru bakuru bakunze kubivugaho Jean Lambert iyi myitwarire twagiye tubona iturutse ku bibazo bya politiki abantu bafitanye mu bivuga iki ubundi ngiye mbona nari maze kwisobanura nuko byanze bikunze sino mu bihugu byo muri aka karere gusa yenda nuko ari rwo rugero twafashe kwera ko rodutuye ariko nujya no mu bihugu by'amahanga kugira ngo uzabone niyo cyabari gitangaza makuru kikorera mu Bufaransa gishyira imbere byanze bikunze inyungu z'u Bufaransa nkunda gutanga ingero cyane cyane ku mupira w'amaguru kuko ndawukunda ni na udetanda kurusha nibyo bindi twavugaga umukinnyi w'u Bufaransa iteka abarusha abakinnyi bose bo kwisi kwera presse yo mu Bufaransa bari proud yuko igihugu cyabo kigira supremacy kiba kiri superior ku bindi bihugu byose ntabwo nabibonamo ikibazo gatare w'umunyarwanda nawe aharanira ku igihugu cye cyamamara kandi akagaragaza isura yacyo ikibazo nkuko nari nimaze kubivuga no buryo ubikoramo niba ushaka kwerekana yuko u Rwanda rwateye imbere ntabwo ubyerekane ari ukututse Uganda ntabwo uri buyerekana ruko ubanje gutuka Somalia cyangwa ikindi gihugu cyari cyo cyose ariko kuvuga ufite facts ufite evidence l'amour de ta patrie umunyamakuru rega no umuntu imbere y'ibindi byose umunyamakuru n'umuntu imbere y'ibindi byose ahubwo uburyo bikoramo ubunyamwugo bikoramo nicyo kibazo ni naho nyine mwitangaza makuru by'abazo ngo byo binaturushiriza nubundi nawe avugira igihugu cyakana cyamamaza rimwe na rimwe harimo nibikabyo ariko akabikora mu buryo bwa kinyamwuga mu buryo bw'ikinyabupfura otherwise byangora kugira ngo u Rwanda rube rufitanye amakimbirane na Congo ikinyamakuru Rusoft cyandike kivuga amakuru atari yo ku Rwanda cyangwa cyandike gisebya ambasaderi w'u Rwanda nanjye ndaho ndi umunyamakuru wo mu Rwanda w'umunyarwanda ngo mbyihanganire ikibazo ntabwo ndibuze gukoresha imvugo yenda nyandagazi ariko nanjye ndaza kwerekana yuko natwe dufite presse kandi ushobora kuvugira igihugu ko mwabibonye twarabibonye rimwe bigahita iyo nkuru iyo akenshi mu Rwanda tujye tubona inkuru iyo ibaye mbi muri context y'igihugu rimwe na rimwe tujya kubona tukabona ntikiri ku rubuga twagiye tubibona bikagumaho n'ubu washakisha inkuru ifite umutwe uvuga nabi ikindi gihugu kaba wabibona ese abantu ntibashobora gukeka bati kubera ku Rwanda ro warwashwanye n'igihugu runaka ubwo niko n'ubutegetsi bwa wubishaka bakavuga bati awa namwe nimubabwire oya ntabwo ariko mbihamye ntabwo ntekereza ko ari ministre cyangwa general runaka waguhamagara ngo dutukire igihugu runaka ahubwo kuri ngiyewe ni bwa bwisanzure bw'itangazamakuru rimwe na rimwe baduhaye tukana bwa abusing tukarengera aho ngaho inzego zishinzwe kugenzura itangazamakuru nizagombye gukora akazi
yuzagombye gukora akazi ni we umuntu yatukanye singombwa kubaza singombwa ni watutse president rungu n'urugero singombwa ko Zambia zaza kurega ikinyamakuru cyitwa rushyashya ahubwo itangazamakuru mu Rwanda rifite inzego zigenzura n'izagombye gukora akazi otherwise ntabwo ntekereza ko leta yiyubashye yashimishwa nuko ikinyamakuru runaka cyakoresha imvugo nyandaga nubwo yaba ari aduyi watutswe iyo bigeza aho hantu kuri haduyi akaba yatuko wowe ubivugaho iki nk'umunyamakuru ko ubona byinshi mu bitangazamakuru si nge n'ibitangazamakuru bya leta narabikoreye nta kibazo mfitanye nabyo ariko niko nkunda kubibona cyane cyane ibyandika ukabona imitwe y'inkuru ukabona ibyanditse mu nkuru byuzuyemo ibitutsi mu gihe hari nk'ibyo gutwigeze kubana kandi ibyo bitangazamakuru byarabasingizaga ariko kubera iki tutabasha kujera uburyo tubanye n'abandi bantu ku buryo ikibaye niba habayemo agatotsi tutamenya kwitwara neza bituruka ku kinka we ndimo kwirinda kubiorienta muri sense gusa yuko ibitangazamakuru byo mu Rwanda byatukase cyangwa byakwandagaza ibindi bihugu bifitanye ikibazo n'u Rwanda nyende yibona mu isura yagutse igitangazamakuru muri rusange kuko nujye no buse ntitwirirwa tuvuga yuko itangazamakuru ryacu rya sport rikora amakosa menshi cyane cyandagaza abantu rituka abantu kwa kundi batukana nyine uko umuntu atukundi ngirango n'abashumba ntibagitukana ariko se barabihagaritse se nyamara sinzego zishinzwe itangazamakuru ntizihari so ntabwo rero ndi mu kwirinda tuvuge ko arizo zisinziriye nge niko nabivuga niko nabivuga leta yaduhaye rugari yaduhaye butamwa twiyongereraho yaduhaye jari twiyongereraho butamwa na ngenda donc twagize baduhaye liberté ariko twe tugira libertinage nge niko niko mbibona so ndimo kwirinda kubyorienta muri sense gusa y'ibihugu hagati yabyo ariko no muri rusange no muri rusange turacyafite izo nenge turacyatezo nenge ntawe nshaka gutunga urutoki kuko nange ndakarema ngingo kitangazamakuru nange ubwange bashobora kuba hari byo abantu banenga kandi ntabwo dukwiye kugira isoni burigezo zo kunengwa mu gihe ibintu byaba bitari byiza dufite ama association tubamo twakeburana dufite RMC tugenga bagukebura akabwo bakoresheje imvugo itari nziza ntabwo wagombaga gutuka president w'ikindi gihugu wakoresheje imvugo itari yo watutse ikipe watutse president w'ikipe runaka ntabwo ari nziza ntabwo ari byiza itangazamakuru kuri njyewe no kwikebuka no kwikebuka hari amakosa tukaganira kandi njyewe nk'agatare nyankunda kubwira abantu ko ntabwo wenda uzashaka uzabyita ubugwari cyangwa uzabyita iki nta narimwe nyangira isoni zo kwemera yuko umuntu yambwiye ko nakoze ikosa kandi nkaba narikosoye ujye ubona biri mu nzira yo gukemuka kuko buri kanya tugiranye ikibazo n'u Burundi ahita asohoka inkuru nk'eshanu zivuga ngo byagenze gutya ibintu birimo bisa nkaho bitari ubunyamwuga kereka numbwira yuko muri izo nkuru habarimo ibinyoma aramutse ari ibinyoma byaba ari ikindi wenda n'uburyo byavugwa yenda uburyo ahubwo byavugwa aho niho nakubwira gahenda abantu bajyaho impaka uburyo cyangwa se bimwe na bimwe n'igihe habarimo ibinyoma yahubwo cyo nicyo cyabari ikibazo cyo nicyo cyabari ikibazo kuko itangazamakuru ritandukanye n'itangaza binyoma aramutse ari ibinyoma byo byaba ari ikibazo ariko ikinyamakuru gifashe initiative kikerekana yuko Burundi burimo kuvuga ku Rwanda rwabujije impunzi gutahuka wowe nk'ikinyamakuru kagenda ukerekana yuko nta nari mu Rwanda rwigeze rubuze impunzi z'abarundi gutahuka ko ahubwo abarundi aribo banze guhinjira ngo bavuye mu gihugu kirimo covid n'urugero mfashe gutyo simbibonamo ikibazo nta nubwo uzaza ngumbwire ngo n'uko Rwanda rutabanye neza na n'u Burundi nzakwereka yuko nashatse kwerekana aho kuri kuri ariko ninza kubikora ngambiriye gusa kugira ngo nsige ibyondo icyo gihugu cy'abandi nkibeshyera aho ni wari problem muri izo mpinduka reka nongere nkugeraho personnellement ngira ngo numwaka ushize cyangwa uraza kutwibutsa niba ari uyu ubwo bavugaga ko ugiye kubuyoboye by'agateganyo ikinyamakuru rushyashya abantu baravuze bati harambe twabonye kuri BBC twumvise muri analyse kweragiye gukorera rushyashya n'ibintu tujya tubona nayo yandika ibintu bimeze nk'ibyo byo gutukana rimwe na rimwe cyangwa ibintu by'ubunyamwuga buke abantu baravuga ngo byagenze ubundi rujanabe byagenze bitabantu barakwegere baraza bakubwira ati tuyoborere rushyashya
Icyambere ntabwo ari umwaka ushize ni muri uyu nguyu hano ubwo ni mu mezi anatana ashize covid sigeye twibagiza ibihaho bigeze yende yibaye nka gome mu mutwe y'abantu ya ikereke itangazamakuru kigira inama y'ubutegetsi hanyuma ikindi buriya ntanubwo rwo bwa mbere nkibayemo nigeze no kukibera chief editor nubundi ngira ngo naye nibagiye mu bitangazamakuru nakoreye ko nacyo kirimo na mbere nakibereye umwanditsi mukuru nyanya kugendera Jean Gualbert akiriho ku buryo rero mu byukuri inama y'ubutegetsi ubwo yanyegeraga ikambwira iti turifuza yuko dore mugenzi wawe yitabye Imana mukorere mu ngata ntabwo nabitekerejeho inshuro nyinshi kuko deja n'ikinyamakuru nsa nkaho nabayemo igihe kitari gitoya ikindi nuko umurongo wacyo ndawemera nibyo nakubwiraga kare yuko burya ibintu byose biterwa na personalite y'umuntu ndabyemera kuko igitangazamakuru kinyamakuru kitwa rushyashya namukubwira kuvuga igitangazamakuru kinyamakuru kuko nabonye hajemo izina YouTube hakazamo na n'izi mbuga nkoranyambaga biba byabagitangazamakuru kurusha uko kibi kinyamakuru ngira ngo sinzi nibiwe niwanze wayo ibyo ndabyo niba abona kunze kuvuga igitangazamakuru gishingwa rero n'ikinyamakuru nakurikiranye cyane ni ikinyamakuru kirwanya ikintu cyitwa ingengabitekerezo ya genocide gatare muri kumwe ahangaha nzarinda njya mwitaka nkirwanya ingengabitekerezo ya genocide kubera ko ndi victime wayo intwaro mfite rero ntoya cyane niyo karamu yo kurwanya umuntu wese uhakana genocide cyangwa se uyipfobye kandi intambara rushyashya iriho ni intambara yanjye nshobora kuba nsangiye n'abandi benshi ikindi nuko mbona ushobora kuvuga ngo yenda n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi buriho turwana nabo nuko kenshi na kenshi nabo mba mbona bafite aho bahuriye n'ingengabitekerezo ya genocide niba ugiye kwifatanya na FDLR ako kanya dufise ndagushyira mu gatebo kamwe nawe rwose uwo ni gatare ubikubwiye iyo ni rushyashya linye editorial yayo ndayemera nzakomeza guharanira yuko iba iyo ngiyo so rero abavuze ngo gatare twari tuzi gatare twagize dute bwa ntabwo ntekereza ko azaba gatare badasanzwe bazi kuko no muri kamere yanjye uretse no mu mipira nawe no mu buhinzi no mu buvuzi no mu biki ndi umuntu uri outspoken ndi umuntu uvuga icyo ku ibintu byumva ariko noneho nkaba umuradikal iyo bigeze ku kintu cyitwa genocide kurwa ngenga bitekereza genocide je me suis fait peuplier ntabwo nigeze nsaba ntabwo natekereje inshuro igihe kinini cyane bambwiye ngo ubuyobozi bwa inama y'ubutegetsi yarushyashya imbwiye ati ngwino uyobore iki gitangazamakuru ntabwo byamfashe umwanya munini wo kubitekereza gata ubwo uracyara umunyamakuru cyangwa wabaye un contre idéologue ubwo bizaterwa nabanjije ariko nge numva ndi umunyamakuru narimbarije ko waruvuze ko uri radikali kuri icyo kintu hanyuma utubwire gatoya kuri uriya murongo ngenderwaho igitangazamakuru cyarushyashya mubereye ubuyobozi ese bigenda bite ko rimwe na rimwe dukunze kumva abaturage cyangwa n'abandi banyamakuru bavuga bati rushyashya wagira ngo ni mouthpiece sinzi ukuntu navuga nk'igikoresho cyo kuba cyatuka ikintu cyose kitavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda nibyo ntabwo ari byo twandika no ku nkuru z'ubucamanza twandika ku nkuru z'ubuhinzi twandika ku nkuru za covid dushishikariza abaturage uburyo birinda malaria izo ni twandika umupira twandika ibintu byose ariko kuvuga yuko byanze bikunze yewe rimwe na rimwe nuko yenda abantu batajya bireba naho tujye twerekana yuko habaye amakosa muri politike runaka uzafata ikinyamakuru cyacu uzareba aho tunenga rimwe na rimwe ibyemezo byafashwe par example mu bijyanye n'ubutaka n'urugero mfashe yes icyo nakubwiye turiho intagondwa ni kimwe ni ikintu cyitwa ingengabitekerezo ya genocide abo bo kandi nubwo babazwa yuko nagiye muri rushyashya abo bo n'ubundi ntibari basanzwe bankunda
sorry kubivuga gutyo nubundi niba ndwana n'umuntu ufite ingenga bitekereza genocide uwa kabare wabajwe nduko nagiye muri rushyashya nubundi ntiyari asanzwe nkunda uwo rero kumutakaza nk'inshuti nta kibazo mbifiteho nabonye ejo bundi hari nijwi ryayo gata yego kuri ku nkuru ya Rusesabagina yageza hano numvise ururimi mwakoresheje bimeze nk'umuntu wivugira umuvugo bisanzwe atari umunyamakuru Rusesabagina sinibuka amagambo akomeye y'Ikinyarwanda wakoresha ariko umuntu yari uvuga ati yenda abaye ari umunyamakuru ntiyavuga ati Rusesabagina habaye ibi nibi nibi mu 2018 mu kwa gatandatu mu kwa 12 abaturage barishwe bishwe n'umutwe we wa gisirikare uri mu mpuzamashyaka ya MRC ukavuga ugasobanura ibyabaye ariko abantu bakavuga bati Gatare yakoze inkuru imeze nkaho arimo gucura ubanza yakoze inkuru igaragaza nkaho adakunda Rusesabagina na gato ngabye basina namukunda by the way yego hari nabandi hariho nabandi banyamakuru babarescape ni real talk nibyo turimo hari abanyamakuru nabandi babarescape barokotse genocide yakorewe abatutsi bashobora kuba bangabo bose babigize mu ruhare ariko yajya kuvuga akavuga ati ibintu bimeze bitya na bitya agakurikiza uko bivugwa mu mategeko agakurikiza uko umunyamakuru yirinda gutuka umuntu gato hariya abantu benshi babonye basa nkaho watandukiri biterwa n'ujija cyambere bavuze ngo nabivuze nkaho hari umuvugo buri muntu wese agera style ye sinzi n'uwo yigeze kurikira nk'umunyamakuru witwa Tim Sebastian yeah hard talk yavuganira n'umuntu wagiye ngo afitanye ikibazo wagiye ngo ari bunarwane ariko birangira bakoranye mu ntoki nibwo buryo bwahise mbo gukora ikiganiro cye nange rero iriya ni style yange nubwo atari yo ya buri munsi hanyuma ikindi numvise cyateje polemique ngira ngo ni nacyo cyonyine ahubwo by the way ngo naravuze ngo umuntu uvuka mu bantu so yenda sino umwanya kugira ngo mbyisobanure huko none nabyimye na gaciro numvaga ndi bubikubaza ariko ubwo uhisubijyamo nacyo ntacyo bitwaye so none se ubu ubibwira ko umuntu wo kwabagosora nzamubwira ko avuka mu bantu bakosora atakaje ubumuntu ariko ni umuntu ariko mu mvugo ya Kinyarwanda ngo iyo bavuze ngo kanaka ni imfura uraza kumwira kunza kuba umuza abatutsi yenda ubwo no iriya video kuki yahindutse aho uvuga ngo umuntu ni umuntu ngo yavutse mu bantu twumva hagiye makantu ka kanaka ntabwo wavuze uti ibintu wamenya navuze nabi ntabwo ari njye wihinduye ariko ahubwo babarampe mukende ndaza kubikurikirana gusa hari iriho yo mwimerere niba umuntu ashobora kwifata agahindura ibintu byavuzwe n'umuyobozi ubwo nawe tubaza kugira n'ikibazo hariya gata abantu baravugaga ngo kuba reka tube tubyinjiyemo tureke gato ikibazo cyane biranashoboka ko byateye polemique biramutse byaranavuyeho ntabyo byabaye kuvuga ngo nibyo nabonye n'ubu ngubu mpagazeho nabikwereka abantu bavuga ngo Gatare yari arimo ngo gukomoza ku bintu by'amoko ngo kuba umugore wa Rusesabagina ngo ari umututsi kazi ngo niho wavugaga ngo umuntu ngo uvuka ku muntu icyo ni ikibazo cyo umuntu agoreka ibintu kwa byabishaka nge navutse nzi uko iyo bavuze ngo kanaka uri hano umuntu nuwo mu bantu ntabwo bavuga ngo numu batutsi bavuga ko yabonye uburere bwa ngombwa afite ikinyabupfura afite imyitwarire y'abantu bazima nakoze iperereza nsanga umugore Rusesabagina avuka mu bantu b'imfura mu bantu bafite indangagaciro Rusesabagina we yaba yaravutse mu bantu badafite ubumuntu Rusesabagina ntabwo navuze aho avuka kubera iki urahazi ndahazi simuramba sesera hakurya iwacu ntabwo ari mu bantu Rusesabagina yavutse mu bantu ariko yaje gutakaza ubumuntu yes gata ndabyumva yavutse mu bantu ariko yaje gutakaza ubumuntu hari ndashaka kuvuga tout simplement ikibazo cy'ubu ubumuntu ni cyo muze ngo gatanazi afite ubumuntu bashatse kuvuga yuko ari umuntu kurusha abandi ariko gata icyo ndimo kuvuga nicyo gitume ni ikiganiro gifite insanganyamatsiko y'ubunyamwuga mu itangazamakuru kuba wakora wampaye urugero rwa Tim Sebastian bituruka ku mahana abavutse mu kiganiro nange rimwe na rimwe bijya bimbaho umuntu yigeze kumwira ngo naciye mu ijambo muzeti torutarema ariko niko twaganiraga ntacyo dupfa hariya wenda nabizi ko nta nicyo wapfa n'umuntu nawe kandi nzi ko mbese ubu twaba dupfuye nk'iki umutungo se okay
kandi cyo ni nubwa mbere twari tuganiriye ariko tuganira gato ya ku bintu birebana n'umwuga abantu bavati iyo Jean Lambert Gatare yaba yerekana urugero nk'umunyamakuru umuntu ashobora kugenderaho akavuga ati ibi bintu ni ko umwuga umeze yawukurikije ukumeze aramutse afite igitangazamakuru nka rushyashya agiye umurongo wacyo akabikura nk'uko mbikora nta kibazo nawe afitanye nawe ikindi niba wararebye izo critique zatewe n'ibyo bibazo kuko nge mfite amahirwe yo kuba benshi mbazi kubera imyaka mfite kubera amateka y'iki gihugu ngerageza kuyamenya kuko mfite imyaka ibinyemerera nujya kureba urasanga n'ubundi ari babantu iteka nakubwiraga rushyashya ifitanye ikibazo nabo cyuko tudashobora kwemera imitekerereze yabo uze kundebera umbwirutse nk'uko wavugaga umuntu mujye muganira mukuru wiyubashye wigeze agira ikibazo kuri biriya bintu uzambwira umwe wenyine uraza gusanga ni jambo SBL uraza gusanga ni RNC uraza gusanga ni runana ni whatever uraza gusanga nubundi ese yaba wabwiraga bati hano iyi nkuru waravuze warabeshye duherutse gukora inkuru tuvuga ku mugabo witwa kuri yandirimbo ya wa mugabo umwe uririmba yitwa nde ntuza nde byumvuhore abantu baravuga ngo nabonye ikintu twayanditse mu kinyarwanda nawe nabonye ugaruka ngo aho yize nibiki byose nuko ngo yaba yarigeze kuba ari umuswa ibintu nk'ibyo yewe nahitamo kwaza akambwira turambeshyera dore nabaguwa aha ngaha Jean Lambert uwajya kunkora inkuru akajya muri biblioteque ku rweseraho nize mu seminari ni ngombwa ko ajya kuzana impapuro yenda z'imibare kuko ibyo byo ndabizi yajyaga ikunda kunanira ni ngombwa agiye kumvugaho cyangwa nge bagiye mu byanjye basanga aho rero niho nshaka ko tuvugana ku bintu birebana n'icyo nawe wemera kubera iki mwafashe ruriya ruhande ntimurebe muti uyu muntu kubera icyo ahimba ibi bintu abinyuje niho nari ngiye kukubwira impapuro zisubiza zo mu bifaransa bikakaye cyane nibaje n'impamvu inkuru iri mu kinyarwanda bo bakaba barahisemo kuyandika mu gifaransa no guteza ubwega bahuruza simbaze nari gushimishwa n'uburenganzira bwabo rwose ariko nari gushimishwa nari kubafata nk'abanyabwenge cyane iyo bagenda banariza buri murongo twanditse bavuga bati aha mwarabeshye mwavuze yuko yize ari umuswa kandi dore ni umuhanga dore bakuwambe buretse nange nkubwira ikintu kimwe hari principe nibura ivuga iti iyo umuntu nibura afite izina muri rubanda uriya reka mvugishe ijambo dukunda gukoresha ni umustari hari ibintu bimwe na bimwe nk'uko nakubwira n'ujya gukora inkuru kuri gatanazi ukajya muri biblioteque ukazana ahantu nabonye 3% bazavuga bati ariko yajyaga kurwana n'iki ntabwo yashoboraga gusobanura ikosa gatanazi yakoze ubuse nuza kuza iyo principe yo kwangiza izina ry'umustari umustari wamamara mu bintu nka biriya tubona biganisha ku gusuzugura genocide tubona bigaragaza biganisha urafata abantu babishwe muri genocide ukabavanga nabishwe barimo kwica aba ibyo nk'inde wabikwemerera rushyashya no ntabwo twabikwemerera niba twaravuze rero ubuswa bwe twagira ngo twerekane ko ntawe bitangaje ko nubundi ibintu nka biriya bikorwa mu buswa umuntu abantu bizeye abanyarwanda iyo aje hano hari abantu bananirwa kwinjira kubera ikibazo cy'amatike nibyo mbona ngiye nk'umunyamakuru njya mbibona ndabikurikirana ariko Jean Lambert ntabwo mubona ko mushobora kuba murimo kujya mu murongo w'umupropagandiste kuruta uko uba umunyamakuru njyewe nabona bintu bisobanuye neza kandi ntabwo bintu yisune kubisubiramo ko umuntu wese tubona uganisha mu kwangiza amateka y'uru Rwanda yatugizeho ingaruka yatugize bamwe imfubyi akatugira abandi akabagira abapfakazi abandi kabagira ntabwo uwo muntu ababizi ko ni intambara twe nawe rwose hanyuma ubwo amateka zacu urubanza naho byo kuvuga ko yaba ari umustari nkaba nangiza ubustari bwe ntabwo tumwemerera ko akoresha ubustari bwe mu kugoreka amateka very sorry ntabwo ndi bumwemerera yuko kubera ko aza stade kuzura azabikoresha kugira ngo nk'ibi bya Rusesabagina bakoze filime yitwa Hotel Rwanda kugira ngo azabyuririreho abone uko abeshya abantu mu mateka ntabwo turi buze kubyemeranywaho
uyu ni rushyashya rwose naho kuba propagandiste byo bizaterwa n'abatanga amanota nubaha public umunsi public izagaya ibyo mvuga nakubiye ko nubaha conscience yanjye umunsi conscience yanjye izambwira ko ntandukanye n'ibyo yo yemera nta kibazo mfite nzajya mu bindi nacuruza cyangwa hinga ariko kugeza uyu munsi conscience yanjye iri tranquille dusoza ikiganiro conscience iri tranquille dusoza ikiganiro umuntu wabwiye ko wavuye muri gahuza miryango kubera ibibazo mwagiranye gahuza miryango ni radio uko imeze kose na critique bayikoraho ariko ni gitanda makuru mpuzamahanga abantu benshi bifuza gukurikira wavuga uti nishimye kurutwo ndi muri rushyashya kurutwo naba ndi muri BBC gahuza miryango kubera ko rushyashya numva ifite umurongo mwiza kurusha wa gahuza miryango nongera musore gatoya nigeze no kwivuga ntangira hataza kugira ufata yo ko navuze ko gahuza miryango ari aba headline cyangwa se ari bafite umurongo mubi nakubwiye ko rimwe na rimwe ari za individu ndumva nigeze kubisobanura nakubwiye ko rimwe ari za ni za individu ntabwo ari umurongo ngenderwaho ngo nge nahamya ko ari umurongo ngenderwaho wa BBC ahubwo urabihamya cyangwa urabikeka ni character ndabikeka ariko gukeka kuganisha kwijanisha rinini gukeka kuganisha kwijanisha rinini gushobora kuzavamo kubihamya nkaba rero aho ndi ndahishimiye cyane kubera ko hajyanye n'imyemerere yanjye itandukanye n'iyabanyuburaga icyo gihe muri za gahuza miryango zo ngizo kwenduraza kuvuga uti kimwe n'igitangazamakuru mpuzamahanga iki n'igitangazamakuru navuga ko kitanganya ibitugu na gahuza miryango ariko aho ndi nisanzuye kurushaho yemwe nayo mafaranga sinyebuze nayo ndayabona sibyo yes I'm very happy meze neza Jean Lambert Gatare rero turagushimiye twibutse ko Jean Lambert Gatare ari umunyamakuru umaze igihe kinini gisaga imyaka 20 muri uyu mwuga w'itangazamakuru tukaba twaraje tumusangamo tumushimira rero kuba yemereye Real Talk Channel ikiganiro mu buryo burambuye twavugaga ku bunyamwuga mu itangazamakuru n'ubwisanzure cyane cyane hano mu gihugu cyacu mu Rwanda Jean Lambert turagushimiye cyane koze cyane nangiye kubuntekereza kandi nabifuriza ishya nihirwe mu bihe biri imbere kandi mbona bitanga icyizere kuko maze iminsi ndabakurikira cyane kandi mbona mukora akazi keza murakoze cyane